Nibashake bazanywe ibyo. Umuntu yahereye ari gutekereza. Waye iki se kandi mugabo mwiza ko numva uri kwitunganya? Urukuzo ko ndora ibijerekani ibyo nibi. Ase no kuba mpitanye ikijerekani ahubwo ko nari nkuye inzara. Urukobwa rwawe ruri kwirirwa ruratuma ndekereza. Nase uri gutekereza iki? Ubu kugiye kumbera imbwa n'ikirumbo koko nkabura hepfo na ruguru. Uri umuntu wo kwirirwa umwe inzoga kuva mu gitondo mpaka izuba rirenze, mbure inkwi, mbure na biriya bishwangara biri kunesha umutwe n'ibitekerezo byawe mbibure. Jewe wangisimbye genge ndimbwa. Umugabo w'igicucu gusa. Ndimbwa genge igicucu. Jya umenya ko ibintu byose bitureba njye. Cyangwa amagambo uvuze garambabaje. Garakubabaje. Ongera uvuge amagambo uvuze garambabaje. Wintunga intoki. Ndakubwiye ko amagambo uvuze garambabaje. Urwo rutoki ntabwo ruranyimura hano. Iki gikorwa cyawe kizimurekana nawe. Urwo rukorwa rwa ni rurangiza noneho ruhama. Aha uzamwirongorera. Urugore wagana ururogojo gusa. Urakubwiye ngo urahama. Mbaye ururogojo ari ubukwe bwegereje. Urundugo rugore koko narukuye wajyana gutoraguye mu kimoteri wajyana ubwenge ugira. Urukobwa rwagwirirwa ruratuma sinzi icyo koze ndago mbizi sha. Winukira umwana wanjye muranzokera mu nzu. Genda kubwe ngo muranzokera mu nzu. Ubwo umva. Ndabuko burakoreshwa hano. Ndakubwiye ngo mu rugo rwanjye ndabuko burakoresha. Imbwa ngewe ngewe imbwa. Uzajya kumukurayo. Reka kunzakuriza. Urundugo rugore wagana ubwenge rugira. Hera se ugerera ku musatsi. Agwanyweye mu mana yanjye. Buretse urabibona. Urundugo rugore akunde nakubwiye. Uri injinji. Uri injinji. Kugira inshuti. Izo nshuti zawe ziriya zitari kukugoboka ngo. Si babo hwihwi bari kunzengerera ubucupa butagera no muri bitanu. Gusindisha byo barabizi bakagukura. Vana ahubwo munwa. Ndakwiyamye. Wanshinziwe. Inshinzi imenya indi. Uwazanye se uzi ko ndi inshinzi. Umbareho. Urundugo rukoresha mana yanjye. Ndaya gusa ndanisoni. Ariko uretse gusakuza. Mana yanjye. Buriya nuko nde n'ubuyobozi bw'ahantu. Byakugenza. Mana koko nziyahure. Ndongeye buriya nziyahure. Hejuru y'indaya yawe. Hejuru y'indaya na nyina. Indaya na nyina. Ndakubwiye ngo ushinze umunya hano tugatekereza ibitekerezo bizima. Tugashingira umwana wacu neza. Ntabwo byavamo. Umwana wawe kutaje ushingiwe ndagura umuntu. Mbere yuko bangonzoma ngo indama ngo inzoga ngo ibiki n'ibiki. Azagende natagenda azabyihorera. Ntabwo ngiye kuzagurisha akarima kange we. Ngiye bajye kumfungira amasakramentu ngo umwana arijya. Winzakuriza uwo mupadiri wawe azagenda gutunga. Wandaya. Indaya gusa. N'ubundi nakuzanye nzi kuryamana na barubaduka. Barubaduka rero turumbuka bagende njye ubabwire baze bankoreshereze. Vira mu bukwe genda ubwire abagabo bawe. Urugore rungana gutya rurumvatanye n'umwana. Ndakubwira utari wiha gutekereza neza ngo witekerezeho ntabwo watekereza ku bukwe bw'umwana. Kubera ko utatekereje kuryamana na rubaduka. Niba wumva nkubangamiye turumbuka ugende. Ndakibazo. Reka ngende icyo nzi kanigire kureba buhwigo ambereze amafaranga yari yanzigayemo gindwererano ambereze n'amacupa we yari yanzigayemo ngagana rindi kuyanywa. Icyo nzi cyo nzange wagiye kwa nyoko wagiye gushaka indwererano n'ibintu bazajya bitari ibyo ndakumena umutwe wowe n'umukobwa wawe wandaya we. Hepfo na ruguru ni ukuri kw'Imana. Icyamu ukagenda umuhezayo ukagenda uzamenye ko uri indaya nazanye butazagenda wanjinzi we. Umva sinzakona unutse amazuru hano ngo uje urakamwara. Ndakwiyamye genda ndakwiyamye genda genda wanjinzi we. Ma urushako mana yanjye inshako ziragwira pe. Mbega umugabo undumbiye koko mana yanjye. Si ubu umukobwa wanjye ndahera ntimubwira. Hajya ngo ni buhwihwi. Ako ubu buhwihwi ni bihe bitekerezo ya muntu. Buhwihwi. Buhwihwi yogahwinina. Ni uri kujya kukwiriza mu nzu gutata umutekereza igitekerezo na kimwe ngo urebe ko twagira uko tugenza umwana wacu. Buhwihwi we, buhwihwi genda ubuhwihwise. Uko nagutereza urukunde. Jerry. Aro Jerry. Kingura ngubwire ibintu byose bari kuvuga. No mu kabari babivuze. Kigali we urukundo ngukunda ntabwo rwatuma mbeza hanze. Urukundo ubura sinaruhishahisha nzakurebera hose nzaruvuga ku manywa ijuru rirahose. Sheri ndinaruhisha urukundo ngukunda ndagukunda. Uri kunyariza umuntu agiye sayina ariko mwami Imana ko ubu se aka kanya ko kugiye bitagwa ubwo wagiye wimenya nkawe kudashoboye inzoga ko uri mu urukundo ngukunda kunywa hiva mu nzira ibi byuma bitakwicarika. Ntacyo nzabanza kugwanirira. Wino bamuri ibi byuma gukorereza. Nyine utaza ntacyo nzaza gukorera. Ariko Bikira Mariya koko. Dore buriya kigubiri yantwereye. Ngwino ubimbwire. Yantwereye Karoli yantwereye nanifunze ndetse narifunze nawe ubukwe bw'umukobwa wanjye. Mbwira ibintu uri kumbwira ne uri kumbwira ngo iki? Arifunze sheki ndagukunda. Kunkunda babirya bate umwana wanjye agiye kwandagara ngo ntushaka kumukoreshereza ubukwe. Ari difonsi yantwereye. Yagutwereye se intwererano ziri hehe? Wazitsinze mu kabari na ba Buhwihwi. Ambara ariko. Na Buhwihwi yagamaye naritunze bose bayampa. Hanyuma ngaho na Nyaminani datamu bose bayampa. Ambarasi. Dore Patrick yavuze azaza kuvuma. Abavumbyi bo ntibabuzange na rwose. Nariyonso yabivuze. Ariko nazanza mukubita icumu mu kibuno. Ariko cyari ngaho mbwira ukuntu nawe ukuntu uri kubibona pe. Ubukwe buzaba. None se buzaba tuzabukoresha iki? Ariko jya umbwira amafaranga arahari bambaye n'ikimasa. None se ngaho mbwira. Ndangije nawe yambaye ikindi ndakindu ndakora. Hajya ndangije n'uwaye. Ndangije n'isobukwe. Ngaho mbwira. Ariko sheri koko uburenze umbereye igicucu koko mbure byose. Nagukunda nubwo nashakiye mu bigoryi gusa. Aka kanya mbaye ikigoryi. Isoni yantwerera n'idomoro. Hanyuma se niba yagutwerera yatwerera ibyo udafite n'Imana iravuga ngo ufite ikiwomberera. Ariko nubwo nyita sheri nta mugabo witwa sheri ni abasore. Hagarara aha utagwa sheri guma komera. Arayishe yokishwa n'uburoro n'umuriro. Urakishwa mu bagabo urakababara.